ikaze mu nzu y'Imana Imana baho umugisha n'ubyuko ugasanga uri ku murongo ukategera ukareba turakwishimiye aho uri hose ku migabane y'isi itandukanye ubu isi yaregeranye isi yabaye nk'ikiganza turabishimiye cyane abadukurikira reka tubakomereye amashyi tubakira Imana ibaho umugisha mwinshi cyane Amen. Yesu wangu ananiongoza.
Thank you.
Thank you.
icyari mani baho umugisha ke kepa kela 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 haba hadirabo su kantere twa haleluya nanone nanone ubwo kano iyo date fungutse igirwa no kwakira ama message tiwo amagara umuntu uri na kayoro uri mu wo utafunguye data kuri WhatsApp ngugire ngo arakwita umugore umwe Burundi kubera kutamenya telefone yamagaye wabo yari umunyagituraga wagese mu mujye aro yambayishira mu kwa mohewe ngo murakomeye ruguru ku telefone mu kwa waba kavugari ku wabo yarishize gaho neti wako kwizimera iwe nafunguye neti wako nawe ugomba gukirika kuri data ee niyo pasi wako igitara nari maze iminsi nakubona muze kwenda rafiki yangu kandi corona yarashize mu izina rya Yesu yo bari gripe gusa be nino ya kawaida yo mu muhana ariko corona abe na president nani uyu ministre wa sante nini mutayiga yaravuze ngo mukureho maske muzamugenda mweruye no kubwo imbaraga z'igitaramo tureke batubwire ijambo rya Yesu niyo furaze nari mfite kubera gufatwa ko bayumve twoguma kukubyina tworangirira mu kubyina kandi twari tumaze iminsi tutuzura hano ariko kwariho impamvu hi Yesu ni uzubikora za bimwe muzamuza muri bakubundi mukaza muri benshi tawome umugabo umwe w'umuzungu ngo yabyaye yarafite intama ingamiya noneho za ngamiya ngo ashaka kugurisha mwimwe ngo ashake kuzigurisha ingamiya ziracika sinzi iyo zagiye iyo zagashikaga zirabyara zirunguka zigera muri nyinshi ziragaruka ngo zigaruke muri zirya imwe itera umwana we umugeri umwana aramugara baramubwira atari ko izi ngamiya wagize ngo uragurisha zikagucika zikaba zigarutse zikaba ziteye umwana umugeri umwana akaba mugaye yice nuko shetani azaza mwice wa mugara batewe ntawomenya ni muzireke wa mwana wa mugaye ngo igihe kimwe kiraza batangira gufata abantu mu gisirikare iyo ni fraze mpaye mbapokeza ariko hari aho ngiye kuyikaburira murahungu eh ntimukaza musamira umuntu muri introduction musamira iriya muri konkirisho niho mwumva ico shaka kuvuga noneho ni nkampuru ya hariko iganisha kuko Yesu yapfuye akazuka noneho yice muze yewe nyice gute yateye umwana umugera umwana akamugara igisirikare kiraza gufata abantu umwana baramureka kubera ko yagize gute yamugaye bivuga ngo yaje kuba atamugaye aba yaragiye mu gisirikare baragenda iyo bakageraga mwibato sinzi iyo bari bagiye mu gihugu kimwe ngo bahagere abantu bose barameneka hasigara cyakimuga cyonyine abandi barapfa urya yaje kuva nk'umuntu mukuru agenda babwira ijambo ryose arabango ntawomenya ntawomenya izi ngamiya ni mureke zigende ntawomenya ziragarutse zice muze oya ntawomenya ntawuzi kizigaruye ziteye umwana umugera umwana nti yafaramugara zice dore zikumugarije umwana ntawomenya ni muzireke igisirikare kiraje kibafata umwana ntawomenya kubera ko yamugajwe n'ingamiya baragiye binjiye mu bwato abandi bose barapfa cyaka imuga kirasigara ntawomenya mu gitaramo ntawomenya gusa muzamufungura data wumvishe wa wa pasteur espoir unyoboye mu ikanisa naje nkakuyobora mu kiyumbi ntawomenya ni data gusa ni data muzamukora kuri data mureke kurangara data uyifungura hasigaye Yesu chose tiyoza n'abagabo n'abagore bangana gucya ngo atuzane kayore gusa kugandika hadafite impamvu itumye atwicaza hano Na jenzi vera mu maheme yawe kanzeke papa Thank you.
murakoze.